reka twongere tubaye ikaze mu biganiro byacu kuri YouTube channel ya Igihe Sport, akaba ari ikiganiro Igihe Spotlight usanga nyine kuri iyo YouTube channel. Ni byiringiro ze uri kubaha ikaze, ariko nk'ibisanzwe ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze. Jado Dukuze, umeze neza? Umeze neza. Ndabona kabisa uri en forme. Eh, bundi muri weekend nibyo twabagaga ubushize. Ntabwo weekend yagira ngo ntumere neza, ufite ikibazo. Weekend ni ikintu abantu bose bakunda, ufite morale, bishimye. Cyane kabisa. Ubwo rero ndizera ko namwe mumeze neza cyane. Duku uyu munsi ntabwo dutinda, ahubwo twaje updating abantu cyangwa se kubaha ukuri kw'ibintu. Barayi babonye ku munsi w'ejo umukino wa Rayon Sports n'Amagaju warimuwe, wigezwe imbere ukurwa saa 12 ushyirwa saa 9, ari kubera ikibazo cy'amatara yo muri Kigali Pele Stadium. Umujyi wa Kigali wavugaga yuko bidakunda ko hari umukino wahabera kubera ko urumuri rudahagije. Abantu ngo bajyaho rwose barabyemera, ariko reka mbyite niba igitutu cyangwa cyaje kwiyongera cyangwa se ibintu byaje guhindura isura. Ubwo rwose mu masaha ya saa sita hafi saa saba z'ijoro twagiye kubona, tubona muri comment nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame asubije umujyi wa Kigali, wasubizaga The Chronicle bavuga yuko ngo ikibazo cya moteri icana amatara ya Kigali Pele Stadium kiri gushakirwa umuti urambye. Moteri yatumijwe igomba kugera mu Rwanda mu mezi atatu. His Excellency rero Paul Kagame arazasubiza ati ariko ibi bintu ntabwo byagakwiye kuba byarabayeho, muri make ntagakwiye kuba byarageze aho hose. Ibintu bihindura isura aramutseho kuri uyu wa gatanu, yo biteye bite abantu babibonye, akaba ari byo tugiye kwinjiramo mu minota mike ya cyane. Twatangira twibaza iki kibazo cy'amatara ubundi cyatangiye ryari, mbere yaho bisaba gukemuka ari uko president intervene. Bo ubwo ikibazo cy'amatara byaterwa amatara n'umupira w'amaguru batangiye kugirana amateka, tuzanabyandika mu bitabo. Inshuro nk'iya gatatu urabyibuka ibyize kubera i Rubavu muri 2017 kuri Super Cup, ubwo amatara ya Stade Rubavu yazimaga umukino wa Penal Rayon Sport. N'ubu ntituramenya icyabaye n'uwabibajijwe wenda n'uwabiryozwa. Hanyuma hari ikibazo cy'amatara cyabaye kuri Stade ya Huye muri Chan, muri Chan 2015, byagaragaye ko ari uburangare bw'abantu batari baguze mazutu. None hajemo n'ikibazo cy'amatara kuri Stade ya Kigali Pele Stadium. Impamvu mbihuje uze ni ukubera ko bigaragara ko skandali z'amatara kandi bigaragara byose bihurira ku kintu kimwe, abantu bacunga stade ntabwo bashyiramo ntabwo bashyiramo imbaraga mu kumenya ntabwo bakora tansiyo ihagije stade y'umupira w'amaguru, birinde risike bazimare koroshye duhagije twagakwiye kuba dukorwa kuri stade y'umupira w'amaguru n'utuye ngo badukore. Na Kigali Pele Stadium nk'uko wabivuze, ikibazo cy'amatara cyatangiye mu mukino wo kwishyura muri shampiyona y'u Rwanda muri sezo ishize, ubwo ni intangiriro za 2024 dufashe yanesiviri umwaka nko mu kwa kabiri gutyo. Mu kwa gatatu urabyibuka ko mu kwa kabiri kiriya kibuga cyakira umukino wa ubwo ni nk'uwa nyuma w'irushanwa ry'intwari hagati ya Pele na Police, kandi wabaye ninjoro ngo Police yegukana igikombe cy'intwari ndakeka icyo gihe bakinye mu ninjoro, ariko wabonaga ko amatara yarakaga ariko ukabona hari ibicucu banatinzeho batinze kuko atinda kwaka, bari bategereje yuko urumuri rugenda rwiyongera kumwe amatara agenda yaka gake gake. Ubwo abantu barabyirengagiza bati nta kibazo. Nyuma yaho habaye indi mikino nk'ibiri ya shampiyona yabereye ayo masaha yose yabaye muri Etoile de l'Est, ari wapira kino na Etoile de l'Est, hari n'uwo Kivu Sport kino na Etoile de l'Est bayinyagira ibitego bitandatu kuri kimwe, ngo yabaye na skandali ikomeye cyane. Umuriro wabuze inshuro ebyiri kuko ndabyibuka iyo match nari nyiriho rwose, twateranyije iminota dusanga biri kugwa mu minota nk'irindwi gutyo. Kivu Sport icyo gihe yo yavugaga yuko yatanze ibihumbi 300 bya mazutu, kuko buri match ikipe yakiriye yatangaga 300,000 zo kugira ngo bagure mazutu. Basanga kumbe ngo ushinzwe moteri we yikomereje ku muriro wa wasake bisanzwe, nire truva Nyamirambo kumwe umuriro ubura bisanzwe na stade zimwe. Abantu baribaza ko twatanze 300,000 twaziverishe kuki bataguze amazuru. Icyo gihe ndabyibuka Kiyovu yari yobowe na Karim aragati twayatanze rwose. Nyuma yaho rero hagiye ku mukino wa Penal Rayon Sport, ku mukino wo kwishyura wari umunsi wa 24 wa shampiyona wari wowe ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu. La veille yayo nko ku itariki 6 nibwo kuko umukino Rayon Sport niyo yari kwakira, yari yateguye kuri buze kuba ku masaha ya nimugoroba saa 12 amasaha abantu babaza ku kibuga nibwo babiryoshye. Ferwafa iza kwandikira Rayon Sport yibwira iti ntabwo umukino uraba saa 12 byanze byibura mushyire saa 9 kubera ko hari ikibazo cy'amatara. Abantu bahise bagwa mu kantu baravuga bati se icyambere ari ibintu bibiri ko
iyi stade maze iminsi yakira imikino kongo akiyo byakinye na Etoile apereka yakina na Etoile ekipe ya Police na apereka yakina umukino wa nyuma bigenze gute kuri Lyon Sport bya bindi abafana cyane cyane bavuga bati Lyon Sport irakandamijwe rugafira avuga iti abantu nyagezeho ndanayumva aravuga iti iyo mikino iskandale zageze ziba kuri iyo mikino huko Kiyovu amatara yarazimye uri imagine iyo biza ko ari nk'umukino wa APR na Rio Lyon Sport giye gutsinda igitego amatara kazima bakurije mu rukabura byaba skandale byabari ibindi bindi kwirinda biruta kwivuza hari ahantu hari ukuntu ugera ushyira balance ku mukino ukavuga uto no mukino hari cyaba munyuruka kirengagiza ariko hari n'icyaba ku mukino kigata kibasa ari umukino bigoye byo ibintu bihindura isura abantu batanye gutekereza bati si ubundi kibazo ni ikihe mu byukuri gituma amatara ataka ari nacyo aha ari nacyo rumujyana ikibazo nyirizina umuzi w'ikibazo niki ikibazo rero nyirizina bavuga ko ino moteri ubona kigaye perestade magiye ivugurwa inshuro nyinshi kino zirenze byiri yavugure bwa mbere giye kwakira cyane ndongera ivugururwa nejo bundi urabyibukana gatatu ejo bundi hidurirwa izina yitwa papere igiye kwakira imikino ya FIFA ariko mu kwivugurura hari bitaravugururwa kuko ubonaga ntago tribune ngeze senywa umuntu cyavuguruye yabaga ari ikibuga hasi kuri pitch no muri tribune na vestiaire rero ibyo byagiye bivugururwa ariko ibindi babonaga ari bisanzwe na moteri yo kuko eri hari ntabwo yahinduwe ubwo ngubwo moteri rero yaje gutangira kugira ikibazo umwaka ushize wa shampiyona utiyunguye utangira kuko mbere uyu mwaka wa shampiyona utangira ushize yari nzima kuko na kafere yari isuzumye inayiha uburenganzira bwo kuba iri stade yakwakira match ninjoro kuko na match ya Lyon Sport n'ikipe ya yarangiye yayikuyemo ni ari Bengazi yabaye nimugoroba urabyibuka cyane ubwo ngubwo ngo yari moteri yakoraga bisanzwe ntabya bicushu byari bihari ntacyo yari imeze neza nyuma rero yatangiye kugira ikibazo mu ntangiriro n'azo n'umwaka ko twabivuze cyo gutanga urumuri rudahagije imbaraga nkeya izo mbaraga nkeya zatumaga rimwe na rimwe bayicana igahita izima bakayicana ikazima nabo baza gufuga batereka tugerageze gucana amatara makeya kuko rebona rigiye nko mu rugo iyo ikintu gifite gikuru urumuriro mwinshi ugicume kukabona amatara agabanyije imbaraga bavuga batereka tucane makeya bacana makeya ku buryo bivugwa ko stade takaga kugira cyangwa 20% ntabwo byageragaho icyo imoteri hagati ya 15 na 20 mwa mwaka nibwo bushobozi bwa motego avuga ati niko twabigenze kubera iki kuko alternative yari sigaye yari yo kuvuga ngo reka ducane gukoresha umuri rusanzwe wari wanabikomoje hari amakuru avuga ko nabandi bashinzwe kira kibuga amakipe kuko yakira ninjoro yishyura amafaranga 1,300 hari igihe rimwe na rimwe batacanaga moteri bagakoresha umuri rusanzwe ariko abari nko gutera ikiceri mu kirere cya ntugende kuko ushobora kugenda umuriro iyo ugiye biba ari ikibazo hanyuma n'icyakora kuko umuriro uba ari mwinshi hari igihe bihita binagira impact kuri zone barimo karangira umuriro bakabona nk'abantu bo muri rega bakavuga ati tubona akantu gake gakoresha umuriro mwinshi ntabwo byakunda kuwusaranganya reka tutware tugire hariya ukabona abandi babigendemo kubera ko batanabimenyesheje mbere kubera ko bikoze afisa nko kwihisha umuri rusanzwe bari kuwaka bikarangira nta kibazo nyuma bavugaga ati hari match tubona amatara yaka kumbe ntumenye ko ayo matara ari gukoresha umuriro rusanzwe iyo risk ntago ayifata niyo mpamvu nka stade amahoro iri nshyashya bavuga ko ifite ama generator 5 yaya nakomeye kandi yacana ku buryo imwe inagize ikibazo ihita indi yakira ako kanya ntabwo afata risk yo gukoresha umuriro rusanzwe wa rege ubwo rero bavuga ati rero iki umuti ni uwuhe hahita haba inama njyanama none ngo haza gutera inama njyanama y'umujyi wa Kigali iyo nama njyanama niyo yavuze ati rero ku mugiye moteri itaraboneka yabaye mu kwa gatatu birasaba ko amakipe baretse gukinira kuri no stade kugeza moteri ibonetse iyo nama imaze kuba kuko iyo njyanama niyo njyanama y'umujyi nibwo yemejwe ko bagomba guhita bagura moteri ku buryo bwihuse kuko kiriya kibuga ni icyawe ukeneye amafaranga kamewe cyane imaze kuba umujyi wa Kigali uhita ukorana inama na Ferwafa muri uko kwezi same Ferwafa arababwira ati rero babwira nyine imyanzuro y'inama njyanama bati twasanze mutakongera gukinana ninjoro ahubwo tujye kugura moteri bitarenze mu kwezi kwa karindwi iraba yaje hari n'amatara abiri bavuga niba ari abiri niba ari ane afite ikibazo muri ara yo hejuru bagomba gusimbuza ati ibyo byose imyanzuro y'inama yagiye hanze ngira ngo twabonye kopi yavuga ko mu kwa karindwi bigomba kuba byarangiye bavuga mu kwa karindwi kubera iki kuko babwiraga ko batise nibyo rena tura champion igiye kurangira umva ari bageze ku munsi wa 24 hasigaje ijoro nk'esheshatu nta kibazo twabyirengagiza hanyuma si umwaka utaha wa champion bavuga ati umwaka utaha ni mu kwa munani uzajya gutangira mu kwa karindwi twarabisebe moteri yaraje n'ingengo y'imari ari naho bateganya ko amafaranga azafaranga kuko bo bavuga ko ngo yava ku ngengo y'imari itaha cyangwa se bakareba ko byakwihutirwa igakora kuri iyo ngengo y'imari y'umwaka ushize ariko ingengo y'imari y'umwaka bakoma kurikira yiboneke mu kwezi kwa gatanu kuko iyo umwaka yiba ari gukoresha 2025 ubwo birangira ko nguko
ikintu cyabaye kuva ubwo ngubwo niba nakita uburanga niba ari ubwa Ferwafa niba ari ubwa ministeri niba ari ubwa umujyi wa Kigali wararangayo ariko n'izi n'aba stakeholders ntago bakurikanye ngo barebe bagiye butse bati se ya moteri yeze bigeze he ko makipe yacu azakenera bizaje nyine umuntu bikurikiranye yo swive bahise baterera iyo ngiye champion ijya gutangira umujyi wa Kigali wandikiye amakipe yose yakira kuri Kigali Press Stadium amakipe urayaza ubwo nubwo ngo ni APR narindwe amakipe arindwe yose yakirira kuri Kigali Press Stadium arabwira bati amakipe hari ibintu byahindutse kubera ko hari ibintu byivugururwa tugomba gukora ku kibuga ikipe ishaka kwakira kuri Kigali Press Stadium igomba kubanza kwishyura miliyoni 3 ubu ntabwo amafaranga bayandika yaraho gusa ntabwo yarariho izo miliyoni ikipe ntabwo yishyuraga miliyoni 3 ntabwo azishyuraga buti miliyoni 3 kugira ngo tubemerere utayayishyura ntabwo tumwemerera kubera ko tugiye kuvugurura hari ibikoresho bindi bishyashya tugiye kuzana bahise bumva ko ari moteri kuko bari barabibabwiye bati bari barayiguze reka tuyishyure ati hejuru y'ibyo burusantaje kuko niyo amakipe yishyuraga yo kuri maki irava ku 8% amafaranga yinjiye ku kibuga abe 11% tuvuge nk'urugero niba Rayon Sport ejo bundi yarinjije miliyoni twavuze ni 70 ubwo ni 75 ndakeka niba nibuka neza yego arenga 11% ni miliyoni hafi 89 kuri maki Rayon Sport yahaye umujyi wa Kigali ziyongera kuri zindi eshatu kandi zimeze nk'ubukode zimeze ahubwo nko gufata hajya gitango cyane udisha ikintu gato bisanzwe ubundi bwo bwakwita ni kubona ni consider subizwa aha ego ijambo ryiza kongera zindi miliyoni 3 za kosti ubwo ngubwo ubwo bazamuye gutya amakipe nta yindi show yarafite ko nta bibuga gira bemera ko bazagira amafaranga barayatanga niyo pourcentage irimirira zamuka baravuga ati ibintu byarakemutse ubwo ejo urumva kugeza ubu ngubu nta match zizakabaye kuko na Rwanda Premier League itanga calendrier yumvaga ko match zaje zakinirwa biretruva basanze ikibazo cya moteri kitarakemuka si nicyo gusa hari umwe mu bayobozi b'amakipe wavuze twaganira avuga ati uretse n'ikibazo cya uriya mu murari ikibazo cya stade cy'amatara ataka ati bari natwe ko bari buze ku verify ubwiherero bakabutunganya ati ntabyo bakoze ati ngiye ubwanjye nigeze gufata amafaranga muri izo pourcentage tubaha ndababwira nti 11 mwatwatse ngiye gukoresha ubwiherero bukoreshe ku mafaranga yacu ko ntago twakwemera ko ahantu hameze gutya abantu bahaje kandi nta amafaranga yo pourcentage ntayo turi bubaye nta no muzajya guturega tuvuge two mwari gukora ibintu nimubikore biravuga ko lounge cyangwa se hahantu abanyu bagira muri VIP muri VIP bajya ntago hafunguye ntago hakora ku kibuga nka kiriya cyacu harafunze ntabwo ziko ariyo mpamvu ejo bundi kuri match ya Kigali na Kigali nagiye kubona ngo abataramu bari kubahereza twa tuntu two muri FT aho ngaho bicaye hamwe bisanzwe muri stade idakora ku kibuga nka Kigali Press Stadium kuri stade mpuzamahanga izakira umukino ejo bundi wa Police na Constantine ni mpuzamahanga ntabwo ikiri byo gisanzwe n'ikibuga cyemejwe na CAF uretse n'uwo ngushatse n'u Rwanda n'ikipe cyo guwayo hajyana kuko kiremewe ibyo byose ni utubazo twose tutatunganyijwe kandi amakipe aracyo amafaranga y'umurengera nyuma rero byire tuva habaye ino skandale umujyi wa Kigali bivuga umukuru w'igihugu bigarukaho none ubwo wenda niyo makuru yagarutse ubu ngubu umujyi wa Kigali watangaje ko wakoze ego naho ngaho ngira ngo tugenda tugana no ku musozo kuri inkuru umukuru w'igihugu yabivuzeho ubu ngubu rero abantu bari kwibaza motera kakanya ivuye tugiye tugana ku musozo abantu icyo ngicyo bakibaza ariko kigaragaza ko nibyo twatangiye tuvuga ko abantu batareka kubikora kuko babuze uburyo babikora ubwo bareka kubikora kubera ko batashyizemo imbaraga batabihaye agaciro twagiye tuvuga skandale dutandukanye twagiye tuba mu mastade hano mu Rwanda bigaragara ko batabihaye agaciro ni reaction ibaye nuko ari umukuru w'igihugu abigarutseho akagira icyo abivugaho kuko bavuze ko moteri bayishatse uzi ko nitangazo bari batanze bahaye amakipe yari yabwiye bati ubasha kuzana moteri bivuze ko izo moteri zirahari n'umujyi wa Kigali wishatse wazizana kandi n'undi usanzwe bacaginga wanacanyiza amafaranga menshi iyo uza kuba ufite ku mutima wari kuba n'ubundi baravuze ati nta kibazo moteri yacu ntiraza meanwhile reka tube dukodesheje iyi ngiyi cyangwa se tuyitiriye ko ari nabo bati ishobora kuba ari n'iyahoze kuri stade amahoro cyangwa se iri ahandi hafi kuko moteri ziri kuri uriya rwego hano mu Rwanda zirahari ariko ntabwo bari barabikoze kuko batari barabihaye agaciro nta na suivere yarabayeho kuva mu kwezi kwa gatatu babyemeje ko bizakorwa na Ferwafa ibisinyiye ntabwo byabaye niyo mpamvu moteri yabonetse ariko izo runje ntabwo zirakorwa kugeza kuri ubu ngubu ntabwo zirakorwa kandi ejo bundi izakira umukino nabyo nibibasaga wenda abantu bo muri Algeria baje kuvuga bati ni gute stade mpuzamahanga idafite lounge bizabasaga abantu batangira babivugeho
ubone wumve bukeye barongiye barikoza ati nayirabonetse dore ngiri irahari icyo ni ibibazo bigaragaza ariko ntagara umuti w'ikibazo ni kwa ni reaction ikozwe ariko byagakwiye gukangura abantu bagatanya gutekereza ko bagomba gukora details kuyindi kuri ibintu bibuga bafite cyane cyane ibibuga bya bishamikiye kuture cyangwa se ku mugi kundi byo byinshi ntabwo bahagaciro maintenance yabyo nibyo byagakwiye gukorwa bituma ibibuga byangirika cyangwa se bidatanga umusaruro byagakwiye kwa bitanga hanyuma dukutu umukuru w'igihugu nyuma yo guko yo kugaragaza iki kibazo bavuga ati ariko ntaga ibintu byagakwiye kuba byarageza amakuru ariho umujyi wa Kigali wavuze ko noneho umuteri yabonetse bigenze bite mu masaha 10 na ibintu byari byananiranye igihe kinini bigenze bite ku buryo amasaha 10 na igisubizo kibi kibonetse icyo gisubizo ni iki icyo kintu bari bazanye cyuko ngo umuteri ekipe ngo zizenere umuteri ukibaza nabyo ni ibintu nabyo bitumvikana cobora kwizanira moteri ako se itwitse ibintu ibyo yaba yangije byabazwa nde byagenda gute icyo kintu noneho what's next niki kiri bukurikira kugira ngo imikino ikomeze ibe nimugoroba kuko ni hamwe mu isoko y'amafaranga mu makipe kuko nibwo abantu baba bavuye ku kazi baba babohotse bafite ubushobozi bwo kuzura stade kuko akazi kaba karangiye ofete nyine nibyo navugaga uziko ibingi byo binababaje iyi sorisi yabaye wenda so kuvuga ngo nokutumvira umukuru w'igihugu ariko birababaje kurusha uko byari bimeze nibyo makipe yaranababaye yarababaye ibaze umaze nk'icyumweru wicwa n'inzara uri mu rugo inzara yarakwishe ubana n'umuntu wese akubwira nabati turashonje nta mafaranga hari twihangana icyumweru cyaje gushira ukabona mu munsi umwe haje wenda nk'umubyeyi we akavuga ngo ukakona hari ahantu rero abitse ibiryo ahise abikuramo abishyizaho ngaho nibyo yubashe umubyeyi we ariko bigaragara ko ataguhaga agaciro kuko yaza kuba agaciro ntabwo ari kwicwa n'inzara hafi wa wundi iminsi yose kandi ibiryo bihari nubanga ibiryo byari bihari ibintu byari bihari ntabwo byasaba niba ntabwo amasaha ariko yashyiramo kandi yarayijoro vuga ko bucyasinga amasaha abiri kuko tuvuge rya twite yagiyeho saa tanu n'icyo saa sita akazi katangiye saa moya saa tatu igisoro cyabonetse bivuze ko nta masaha abiri yonyine amasaha abiri igisoro cyari cyabonetse cyari gihari ahubwo nta gaciro babihaga ayo makipe baca amafaranga menshi y'umurengera nta kintu byaba bibabwiye buri munsi kuri buri match amakipe atanga amafaranga twe tubaze tuti nka match ya Rayon Sports ishobora gutanga hafi miliyoni 9 ku mukino umwe ubwo ni umukino umwe nka Rayon Sports niba ishobora kwakira imikino nk'itanu kuko irahari yakiri APR ishobora kwakira umukino mpuzamahanga hashobora kubaho match ya nasiyo nyine iyo mafaranga ahora atanga kuri buri match ajyaye kuko ubundi yagako akora maintenance iyo stade igiye kuvugururwa ntago bikorwa n'umujyi wa Kigali bikorwa na Rwanda Housing we rifatanya na Ministeri ya Sport nivuga ngo ntago avuwe ngo nayo gukusanya ngo azaje kuvusha ntago ava muri bije y'umujyi wa Kigali ava muri bije y'umujyi wa Kigali ayo mafaranga amakipe ahora atanga buri munsi ajyahe ayo miliyoni maintenance zitanakora hari miliyoni 21 kwanza zatanzwe izo ngizo rujye kubita buri kipe zirazirindwi zakiriraho zitangira 21 hakiyongeraho izo ayo ngo batanga kuri buri match yiyongereye ava ku 8% aba 11% 11% bongereye amafaranga menshi iyo moteri n'umundi nigurwa ntago iza bariya makipe zaguma kubera iyo mujyi ntago umujyi ugura amazutu amakipe agiye kwakira ninjoro yongereye ibihumbi 300 bya mazutu bizagumaho iyo moteri ifite garanti amafaranga yose ya buri munsi ajya he icyo nicyo kwibaza icya kabiri abo bantu bagagaje gusuzugura bikabije amakipe uziko mwibe aro bandikiye amakipe banikiye Ferwafa nako twabonye ku munsi w'ejo hanyuma kapuye kanyuma akavuga ngo ikipe izabishobora izizanire moteri niho kuvuga ati mwebwe mukende ati mubishaka mubizane ati niba ubabaye ugenda ubizane kwa kuntu nge niko nabaye ni ubandoro ati niho guhima umuntu ati ibyo birakubabaje ugenda ubyizanire ibyo birakureba ugenda ubyishakire iyo moteri uzajye kuyizanira bivuze ko yari ihari ariko ntabwo twe twajya kuyikuzanira nubwo ari ikibuga ari cyacu ariko turabona kuciye amafaranga n'ubushaka moteri uyizanire hanyuma tutitaye moteri niza ari amatara arahenda cyane ari amatara acanye na stade nubwo wenda atari kuri standard zigezweho nkari ubona ko ku mahoro ukuntu ameza ari meza ntabwo ari nk'ari ya Nyamirambo nta ni gahunda yo kuvuga ngo tujye kugura amatara wenda ari kuri standard ntacyo bibabwiye ariko unashyize risike mu bintu byose byaba ari kuri stade amahoro kuri moteri umuntu ashobora kuzana nka moteri yayindi ya hano hirya da inkingi ducane cyane kugira akavuga ati ukabona ari ku bisatiri rishobora guhagurutsa amatara wenda kuko umutekinisiye yamubeshye yose pa agahita ashya ukajya gutanga amamiliyari yo kongera kwikorera ibyawe kubera ko wanze gukodesha wenda moteri kuko ikinyaga ko kwikodesha byarenze ari 200,000 wenda kuri cyangwa wenda miliyoni kuko n'ubundi uri bibone uko make za nijoro zinjiza amafaranga menshi nubwo wabwira amakipe muzajya mwongezaho murenza mwa moteri zihari ariko natwe pourcentage ntabwo turi buzifate wenda turafata 5%
kuko nabo twizeye ko muri bwinjiza amafaranga menshi mwega mwishyura miliyoni ya moteri na 300,000 ariko nufashe 11 11% y'amafaranga yinjiye kuri stade ishobora kwinjiza miliyoni 50 mirongo ingahe abari amafaranga menshi ubwo rero bigaragaza ko ari ikibazo ari kudahagaciro stade muri rusange bihagaciro ntago wabwira umuntu ngo unuza mu rugo ngo urumva ngo zagutiza ibingi ngo amatara cyane ngo nuzayazana uzatucanya uzazana ibiki ibyo tuzarya ni uzabizana ntumwize ntuzi ibyo buryo niba bihumanye cyangwa bidahumanye uhagaciro stade ntago wabwira umuntu ngo ayinjizemo icyo ashaka cyari cyo cyose uhagaciro abantu bakenera kuri stade ntago habura igisubizo mu mezi atatu ngo kiboneke mu masaha abiri yonyine bivuze ko hagiye aho kwirengagiza gukomeye kandi ntago ari ikibazo cya stade ya Kigali nkuko twatanye tubivuga bakazana bukabicaza aho ngaho ya bazabyita gutegura bajye kuri social media abayatake no nta kindi gisigaye Rwanda birwa bavuga ati nta kindi gisigaye uzabutangiye shusho abantu dushobora no kunywa icyayi sasa uzabutangiye shusho twabuzana tugire inuza twabuze iki uzabutangiye shusho mu gihugu gicuruza imaje nicyo kintu cyambere iki gihugu cyashyize imbere kigurisha imaje yacyo kugira ngo ibyo gikora byose ibigumye bigende cyubaka PR yacyo ariko ukaza ukaba uri kuyangiza bene aka kagenda ahangaho atashobora no gutaza kandi ga point buriya nuko mu Rwanda tubatugira abantu babanyamateka injira mu bintu buriya nka gasogi na Rayon Sports zishobora gutazanika zirega ziti batwimye gukora amasaha yacu twari kwinjizamo amafaranga gasogi giye gukina irakina saa 6 yakinye saa 6 yagakwiye kubira ubukine saa 9 wenda abantu kuwa gatanu abakozi ba leta saa 9 akazi kaba karangiye bagataba abantu twitwa batagitinze abantu ba ninjoro ntibaje kubera ko badushye saa 9 baduhombeje aho ngaho bitaba icyo gihombo ubundi wagakwiye kukibaza nde kibazwe nde kubera amakipe yahombye kandi n'amakipe yitunze abantu bashora amafaranga bayo bacuruza we ni igihombo icyo kwabere mu mamiliyoni icyo twemeranya cyo icyo twemeranya cyo ndatugana no ku musozo ni igihombo kiriho ama equipe nijoro twarabibonye yewe n'abakinnyi ari n'uburyo urebye no mu kibuga na match bigenda cyane bari bigenda pe match ibiryoshye bitewe nyine na environment iraho ngo mu masaha yo kumugoroba izuba ryagabanutse akayaga gahuhera ukabona ko abakinnyi bafite fresheri bari gukina match ubwabye biryoshye abafana ububorohereje baza ku bwinshi kwa gatanu nari nyihari matches zari ziri muri arena uyu munsi nta karuhuko abantu bose bari muri arena byanze bikunze bagakwikwa bari inyamirambo ariko icyo ni igihumbi uteje ayo makipe n'ahandi hano ari bukure ibyo byose ni ibintu byagakwiye kuba bwibyo kureka gukora ibintu buri gihe ari uko umukuru w'igihugu abivuzeho ari uko hari izindi mbaraga z'umurengera zikoreshejwe kuri icyo kintu hanyuma reka twe tube tugarukiye ahangaha tuzagaruka mu biganiro byacu by'ubutaha reka dukuze tumushimire cyane kuri iyi operasiyo iyi ngiyi ni Jay Sport ikiganiro ni Jay Sport reka dushimire Nasani ku buhanga bw'ibyuma hanyuma twe tuzagaruke mu bindi biganiro byacu bitaha nakagaruka ciao ciao.